kwari ibintu by'ibironji kwari ibintu by'ibitunda bajyaga badukandakanda batubwira ngo uri ikironji uri igitunda uri ikimeke ubu nari ikintu cy'ibibuto gusa ngenda numva ndi umukobwa w'ibibuto gusa ibintu by'ibivoka ibintu by'ikineke ibintu by'ikinyomoro kwari ibintu by'ibinyomoro gusa none iz'iki gihe ngo muri amasukari majyane muri ibintu by'ibijyane z'iki gihe ziragowe icyo gihe tunywa kanyanga ya wisiki iva i Buganda dutuma imwotsi ku mihanda turi amabebi yarangira hayamanika akajya ducuma umwotsi tukawunywa tukarangira namara kurwuzuza nujujemo na kanyanga sipingi zanjye zari inyenyeri nkajya kubona nkabona inyenyeri zimanutse mu ijuru aho nari ndi kujya n'ubundi mana yahateguye kare mana ishimwe ko yanteguriye aho nzajya kare kuko niho havaga ubuzima ¡Vamos!
cyakikiza mu Rwanda kibasura cyaje mu Rwanda dufite imyaka 12 muri bibiri kiraza turakibasura ngende mu bakobwa babyinye kibasura kikiza mu Rwanda twitwa abamasuzi tubyinye umuziki witwa Dombre yasura kiza mu Rwanda turawuzirikanye n'uyu mugabo mu masuzi n'umukobwa uhagara kuri stage akabyina kana akabyina nta kintu na kimwe yambaye aya manigana yaraza dusangamo twajyaga twitegura tukabasanga ku gasima aho ngaho twabasangaga aramwegera aramupfukamira aramubwira ati mwami washaka gamba babona uri ji uri bebi uri niga uzitwa na sida ku gasima Yesu uyu munsi yamanutse kuri uyu musozi mvugira ngo kuri uyu musozi amabebe ari hano Yesu yahageze muhumure ntabwo mugicobotse mupfa mugiye guhabwa ubuzima buturuka ku Mana mumvugire ngo amen ibyo abantu barebaga ntabwo ariko Yesu abibona hari ukuntu Yesu yabasoza turubyina na hariya mwumva azamukubita umwice na yewe muntu zose ziri kunuka n'ibyuma byose baba bari kubicuma dore uko bandeba ngo Yesu yirengagiza uwo munuko Yesu yirengagiza agasima bamaze migihe ngo yemera kumubemba mwegera mvugira ngo Yesu yabyemeye Yesu yaba Yesu yarabashije gufata w'imbobo yabaga munsi y'ikiraro arara mu gikangaga cya Puwaruru agacomoka mu gikangaga mu ikarito n'igunira aho yabaga akajya gukarabira muri yanza kamesa bikuma agahita acomoka ku gasima niba Yesu ashoboye ibyo akambi ku muntu kostime na karuvati wanigawe Yesu yagutekereje haleluya avugaga uyu ni umwotsi uba wazamutse hari ukuntu usamuka nyine ujye umenya ko ibyo bintu wishyira muri kwiroga abaganga bankozeho ubushakashatsi basanga umwotsi umwe umaramo umuntu imyaka 6 mureba imyotsi nanyweye kuva ku myaka 9 kugeza kuri 18 barambwiye ngo iri muri wowe ni full tank ariko uko ngendana na Yesu agenda yinkiza haleluya nabonye adresse murabona adresse nawe Yesu yakuremera adresse arakuzi arakuzi ko nawe urugo rwakubera wakenyera ibitenge bibiri nawe bikakubera waririmba muri korari wambaye orange bikakubera ariko murabakiriye rata haleluya wakwambara move viole bikakubera ibara rigezweho haleluya wakwambara umukara ugashyiraho igitambaro bijyanye bikakubera ariko muri kugenda mwakira amajina maniga ngo ndeba mutari kwakira abaririmbira mumvugire ngo amen mwongere muti amen haleluya ndabacomoka mva mu rugo ndagenda mba ku gasima agasima ndahakubitirwa ndagenda muri bibiri nibwo nari ndi mu muhanda mfite imyaka 12 ngezemo nsanga harimo amaniga n'amabebi aya maniga aratwakira mu miziki turaje tubyina ikimasoro cyakikiza mu Rwanda ikimasoro cyaje mu Rwanda dufite imyaka 12 muri bibiri kiraza turakibasura ngende mu bakobwa babyina ikimasoro kikiza mu Rwanda twitwa abamasuzi tubyina umuziki witwa Dombre yasura kiza mu Rwanda turawuzirikanye n'uyu mugabo mu masuzi n'umukobwa uhagara kuri stage akabyina kana akabyina nta kintu na kimwe yambaye aya manigana yaraza dusangamo twajyaga twitegura tukabasanga ku gasima aho ngaho twabasangaga baradukandakandaga wa mukobwa we barirwa bagukandakanda uri voka idahiye si ubundi uri igiki mana yacu tugiye neza Yesu ajya dukiza haleluya Yesu agukiza amata nanjye twigiye ku birenge wambonye ko nageze kuri tera muzamure ganza hejuru mwese muzamure ganza asamure ganza umuntu utasamure ikiganza ambwira ibyo biganza aho yabikuye nabwo bari haruguru kuma ruguru nawe mu rugo uriya muntu w'ingofero hari umuntu w'ingofero mbona ku kigega iyo mbona dusura karitsiye yanyu mukajya mutureba nk'ababyeyi niba abantu bahagaze ku giti wa shefu muzamure ibiganza hejuru samure ibiganza